kano tugushimira ukurikiranye BTN n'ubundi ikiganiro ni Morning Live n'ubundi ngenda cyari Jonathan ari ku kiganiro n'ubundi kiracyakomeza nkuko bisanzwe tumaze kwakira umutumirwa muri studio zacu kugira ngo aze kutuganiriza ibintu bijyanye n'ifumbire y'imborera imborera iri kubica bigacika kuko uhinga ntukoresha imborera buryo ngo ni ibintu bidashoboka ko ushobora kweza turakire rero umutumirwa wacu engineer Dismas kugira ngo aze kutubwira ikibazo cy'imborera cy'ifumbire y'imborera yavuzwe hari Musanze n'uburyo itegurwa engineer turakwakiriye murakoze Jonathan igitondo cyiza namwe uri mikoro tutamukanwa se kandi uri umuhinzi bimeze bite engineer yire ngo nambuti yaje muri iki gitondo yaguteye stress nibyo koko nitwa Dismas amugisha nkaba engineer agoronome nuko mubivuze ifumbire y'imborera ubundi ni zahabu y'umukara ku muhinzi iyo ni ijambo rikomeye cyane zahabu y'umukara ku muhinzi bavuga ko le compost c'est d'or noir du jardinier bivuze ko kimwe kinyarwanda ubwo bwo uvuga ko ifumbire y'imborera ari zahabu ku muhinzi nyine kuko ariyo imuha umusaruro yego akarya agahaga n'umuryango we kandi agasagurira n'amasoko iki kiganiro gikurikiranye BTN tukubwire ko nubundi niba uri umuhinzi butwicanga kuko twariye twicanga kuko twanyoye cyane cyane ko dufite asante tangawiziti buryo ituruka mu buhinzi byanga bikunda kuri iki kiganiro kuko urya kuba turi hano nuko duhinga kandi tugahinga tukeza ibyo twejeje tukabirya engineer Dismas mufite ahantu henshi mutunganyiriza ifumbire y'imborera ese mwamwitunganya gute ese mwamushishikariza icy'abahinzi cyane cyane ko tugiye kwinjira mu gihe cyiza cyo kugira ngo abahinzi batangire bafumbire imirima yabo ese byaba ari ibibazo kimufite kugira ngo wenda bigaragara muri ya sekiteri yanyu yo gutunganya ifumbire y'imborera ngo ubaje ibibazo byinshi cyane ariko nkawe nk'umutumirwa uraza kutubwira ati iwacu bimeze gutya utubwire hano mukorera utubwire ibyo mushaka guhindura utubwire ibyagiye bivugwa hari icyuve ibyo turi buze kukubaza hari icyuve havuzwe abantu babika inkari noneho haza n'umuntu umwe araza kuvuga ati inkari burya ni imari uburyo zibikwamo none abonye igiti v'umurenge wa cyuba ari kuvuga ati wapi wapi ibyo byose nibyo tubuze kuganira kugira ngo uvane abantu mu gihirahiro murakoze ubundi dutangira gukora ifumbire y'imborera twifashishaga ibimoteri rusange biturere aho imyari kusangirizwa yego kuko kenshi burya ari byo twita imyanda ariko ku rundi ruhande ari igisubizo unoza ku buhinzi imyanda ibora ivamo ifumbire cyane rwose ubwo rero twatangiye mu cyumba nk'uko mbivuga ariko twe twatangiye na Huye kujya twagura ibikorwa byacu hagati aho rero wenda kuko nibyo mumbaje ibibazo byinshi ariko ngereka mbanze mvuge ku ifumbire ibora yego kuko twarageze tunganya ikimoteri tuvanamo ifumbire abahinzi barayishimira ariko icyo gihe twavangaga iyo fumbire twavanze mu kintu twavanye mu kimoteri yaboze kubona muri ifumbire itaboze kugira ngo ni nziza ku buhinzi tukayivangamo ifumbire y'inkoko n'iy'inka n'ingurube n'amaganga y'inka bikavamo ifumbire nziza ibereye umuhinzi kandi yujuje n'ubuziranenge yego kuno munsi rero mana shimwe n'umurenge wa cyuve kuba warahagaritse kiriya kintu njye ntabwo ngikorerayo ariko abakorerayo twari dufatanyije iriya kampani nari mufatanyije kampani yitwa ngo iki Bidec Group Limited Bidec ubu rero ndi hano mpagarariye Biomax Technology System Biomax niyo kampani yawe uhagarariye nk'umwenjeniyeri ariko na Bidec ntibyamuza kuyivugaho kuko ni njye wayishinze kandi ndacyafite muri migabane yego ahubwo ikibazo wenda uriya muntu wabaye nk'umuvugizi wa Bidec ntabwo ari umugoronome niyo mpamvu nongera gushima ubuyobozi bw'umurenge n'akarere muri rusange kuba barakumiye kiriya kintu kuko cyari giteye umwanda ubundi inkari z'abantu wo muri rusange turacyakora inyigo yo kubikoresha izo nkari dufite platform yemwe na ita umuryango mpuzamahanga waduhurije hamwe ejo bundi dukorana inama hari ukwezi kuri kwa gashize twiga uburyo habaho tuwarete za ekosani zakusanya iyo myanda mu buryo buri
buboneye yego umwanda ukomeye ukayikwawo n'inkariza kwazo kandi muri iki gihugu dusanzwe twifitiye n'ibibazo by'ubutaka busharira kongeraho umunyu rero wa nkunkari ukawongera mu butaka byaba ari ikibazo wenda ubuyobozi bw'umurenge bwabaye wenda buryo bukora gitiyo myanda isuku yabyo babona wenda ko itanoze ariko hari n'ikibazo mu buhinzi mu butaka ubundi ku buryo tutadukoresha inkari kereka iyo zimaze nk'amezi atandatu ziteretse zibitse nabwo ku buryo bwiza zimwe firigo cyangwa zibitse mu bintu bifunze neza ku buryo zigera kuri degresesis 20 kuvuga rero ngo wazi shyira mu gipipiri nk'uko nabyumvise ukazishyira mu bujerekani ukahita ushyira mu murima ushyira mu ifumbire rwose biriya bintu ntabyo nabatumye nta nubwo bigeze bangishyira inama kujya kubivuga byakwangiza ubutaka kuko abamo imyunyu dusanzwe twifite ikibazo cya aside mu butaka tugakoresha amashwagara ariko sinzi uwo munyu niba twahita tujya mu bushakashatsi tugahita tubona umuti wakemura icyo kibazo cyane ko na leta ibidutekerereza ikavuga iti tumaze tubikorera umurongo mbonera wo kubikoresha nibyo koko birakenewe ahubwo biba umwanda byakabaye bivamo ifumbire nk'uko rero babitekereje ariko bikagira umurongo binyuramo niba mwibuka muri Burera abantu bigeze gufumbiza tuwarete zitaboze bihita byangiza amasoko cyane rwose byatwaye igihugu imbaraga mu gukurura aba enjeniyeri bajya gusuzuma ibyo bintu ibiki laboratwari ibyo rero ntabwo twakabaye muri iki gihe cy'ikoranabuhanga twakwishora muri ibyo bintu niba barabuze amaganga y'inkari ababanye make hakabaye babaza tukabarangira aho bakora ayo mazi kuko nka Kayonza bafite Woman Waste Treatment na Nyanza kandi ayo mazi abavuye amasuzumwe yanyuze muri laboratwari akajya mu bigega biri aho ngaho niba babona amaganga y'inkari abaye make bakwegera ziriya nganda zifite amakusanyirizo y'imyanda ituruka ku bantu ayo mazi arahari yego arahari kandi ntabwo bayabima BTN TV alo alo abantu batangiye kuduhamagara ariko ubwo turaza kuba akanya muze guhamagara noneho mwimbitse komeza engineer ubwo ikindi kandi navuga ku nkari zikomoka ku bantu nibyo abaturage bari bishimiye wenda kwakira ayo mafaranga ariko ese kuyakira bwo ukakuramo indi ndwara ugasanga cya gihe ubabiye amafaranga wenda wishyure mituweli rwose kwa muganga n'izo wari kubika kwa muganga zitayeho ngo kwa muganga ariyo uri numva nibashakira ahandi nibashakira ahandi numva nimba mbyumva neza umuntu wagiye gukora ubuvugizi bwo kuvuga iby'inkari ari wa warabizambije cyane cyane ko ugarutse uvuga ati umurenge ko warafashe kiriya cyemezo cyo kubahagarika ndawumva cyane ariko nubwo wabahagaritse umurenge wabahagaritse bitewe n'isuku n'umwanda mbega tujye umwanda bishobora guteza mu baturage ariko wogeretseho ko n'ubutaka bishobora kubyica zirangari zikiri nshyashya nibyo nababwiraga uriya abayobozi ntabwo ari umugoronome ni umukozi usanzwe mu kimoteri yego ahubwo nibaza ukuntu bamuhaye interiviyu yo gusobanura ibyo atazi kuko yaba ari umugoronome cyangwa ari umuntu wabihuguriwemo ntabwo yakavuga ngo izo nkari ega nibyo babivugamo ntabwo ari umuco ntabwo ari umuco kumva umuntu abwira umunyamakuru ngo nawe nushaka ngo ubigenze utya ntabwo ari byo ntabwo ari byo kumva ngo ntabwo banyara mu bupipiri nabyo ni ibintu bigayitse ubwabyo ubwo buryo bwo nabyo ni ni ukuvuga ngo n'amaganga y'inka uburyo tuyafatamo tubaha amajerekani afite isuku ariko uburyo nayo bunyemeje ubundi nabonye atari ko bikimeza afite isuku noneho umuturage akatega amaganga mu ndobo cyangwa se mu ibasi akaba afite tanwari ashyira mu jerekani agasukamo yambaye ga n'agapfukamunwa noneho ku buryo arangiza agakaraba amazi meza n'isabune ayo maganga akayazana kuri kampani bakayamugurira ku gihumbi ni ukuvuga ngo n'inkari zakoreshwa ariko zigomba kumara amezi atandatu nibura ese bidakunze aho ari amabura akindi ariko bivuge wenda ati wenda inkari zabuze amaganga yabuze hari ibyatsi byabugenewe dufite hano mu gihugu wakoramo umuti uwo muti ukaba wakwangiza za mikorobe yego za bagiteri ziba ziri mu maganga na wa munyu waba urimo ariko ibyo mpamye ko uburyo
bari bagiye kuzikoresha cyangwa bazikoresha gatete. Yeah, BTN TV alo. Oui, mwaramutse. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Mutugwa ikaze uri kuri BTN TV. Yego. Ego Mario amani te bari gusombora muri didosi didosi grazie papuro come una tanga muri quattro bitomboro oyu kazana kuri BTN wamara kukazana bakakwandika ukageje ari kuri BTN barakwandika none ugasubira yuko azareba kuri televiziyo kwa tsinze cyangwa kuguhamagara okay uraza ukazana BTN. Uraza kukazana hano kuri reception kuri BTN. Eh. Hano kumuhima. Mm. Eh urahabona munsi ya Kenkayori Beta. Kenkayori Beta. Namakoze. Sawara koze cyane. Okay, nite bo nyinda mu akamutamuri. Urakoze cyane nawe. Nawe. Ni bona bakunzi bacu engineer komeza utubwire. Eh. Twakuretse n'umutumirwa dufite anga turi kugana nawe. Urakoze cyane. Sawa sawa. Wewe ndi kindi navuga ku baturage baturiye kira kimoteri. Umurenge wabagire neza nyine kugira ngo bakangurirwe isuku ariko kuborozi babinka ntabwo bahagaritse kugurisha amaganga. Aborozi binka bahagaritse no kuvuga ngo bira byinka rizituruka ku bantu bipipiri ariko igihe urugaga kwa injiniyeri cyangwa se na minagiro rwayo yitunganya imikoreshereze y'imyanda ituruka ku bantu mu buryo butomoye abantu bafite iyo myanda bafite za toilette zuzuye ni bayoboke uruganda kwa Kayonza yego Inyanza hari nuza ingare zitunganya iyo myanda cyangwa se bahamagare kuri Vidura Vidura nayo yabafasha bikajya gutunganyirizwa aho byabugenewe. Injiniya rero buriya njyewe hari ikintu naraye mbonye buriya bira binishobora kuba byarashize izina ryanyu. Kuko warabyize ubyiga mu ishuri urabizi cyane none nawe bahamagara kuko hariya niho wahubatse nge ndabizi neza cyane. Cyane cyane ko kira kimboteri cya cyuve ubwo twajyagayo nk'abanyamakuru tujya kugisura abaturage baravuze ati twagize amahirwe iki kimboteri gitandukanye n'ibindi bimboteri. Ubutumwa uraza gutanga ni ubutumwanya bake butaza kwica izina ryawe. Abaturage ariko barabizi bazi neza ko nta ruhare nagize muri abintu kandi na impari ntabwo abo bintu byabagaho n'ubu kandi ntabwo nabatererana kuko nabafatanya ibikorwa twakoranye neza yego kandi na nifuza ko nabo muri company ubwabo igihe ibibazo birimo babikemuye nzakomeza kubagira inama kuko n'ubundi narimo bamwe dufatanije ariko ari njye bashoboye kubyiga yego kandi uretse no kugirira company uretse no kugirira abaturage n'igihugu cyane ntayeho ubushobozi kugira ngo nige yego nubwo wenda nijaga ariko hari aho byabagomba ko igihugu gifasha umuntu gishyiramo imbaraga zacyo gishyiramo imbaraga ntabwo nifite ubushobozi bwo kujya kwitegera indege cyangwa intege bisanzwe bya buri muhato n'abantu buri munsi n'igihugu cyashyiragamo imbaraga zacyo umusanzu rero ku gihugu umusanzu ku baturage niteguye kumenya kutanga mbakangurira kugira isuku turi no mu bibi bya covid kumva rero ko batubwira gukaraba buri kanya ariko tukajya no gutoba indi myanda ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza niyo mpamvu ubuyobozi bwite bwa leta umurenge uyahagurikira akagari n'akarere muri rusange bakavuga ati nyaboneka mwe muretse ibi ahubwo mukore ibingibi bishoboka kandi buri hari abayo gutandukira ikimetero cya cyumve gifite ifumbire ihagije gifite abaturage boroye inka aboroye ingurube yajya ku ruhande barahari sinzi ibura gushakashatsi ugwenda ahubwo ari guturutse ariko nange nabyumvise ndatangara nageze muri wasake umuyobozi wahagaye arabimbajije ariko ntabwo nabikurikiye nkisohoka muri wasake icyo nakoze nuko nahise njya kuri cyane ndabibona hamagara umwe muri bo ndamubwira ibi bintu ntabwo ari byo mu duherutse mu nama ibi nonosora muri husi nababwira ko atabizi ariko musobanuriye numva abizo bikeya byihuse umurenge wahise ubikemura
nkaba icyo nabwira abaturage rero abo aboroye nibashakire ku maganga y'amatungo batanga ifumbire muri kampani barayigura ifumbire y'amase isanzwe n'iyandi matungo abandi nibasaba akazi nibashoboka bajyemo bakazi bakore mbere yo gushakira amafaranga atari ntabwo yakabaye ava muri buriya buryo nimba numvishe neza numvishe ko utagikorera i Musanze nimba nabyumvishe neza ubu ngubu mwaba muri gukorera he ubu ngubu ino minsi mwebwe nka injiniya ya Dismas Musanze ndahakorera yego ariko ntabwo nkorera muri iriya kampani y'imindani uretse ko nabagira inama nk'inararibonye ariko burya ibimoteri birehenshi n'inyakinama kirahari yego ifumbire yari hari twe twarivanye mu kimoteri cya Kinkware ninjye bayitunganyije niyo yitunganyije ndakorera Rubavu na Nyamagabe ariko n'ahandi numva ibibazo birimo n'ibikemuka nzagarukamo nkakomeza nkatanga umusanzu wanjye nuko buriya hari ababaho ibibazo ntibiburayo abantu bakora kandi buriya iyo utakoze ngo ntukosa burya kosa wakoze none angaza Kayonza ubu ngubu mwatangiye gukorerayo bimeze bite byifashe bite Kayonza ameze neza Kayonza bafite uruganda kuko nubwo wasaka itaramara gutunganya imashini zose ngo zikore ngo bakore iherezanye ubashe n'akarere ku buryo ikimoteri kigurirwa bagwemeza imirimo muri rusange tuhakora mu buryo bwa operasiyo dose kuba uburyo bwo gufasha kugira ngo ibintu bigire tukorayo kuhakura amacupa muri make biomax ni biomaximum biomax ntabwo twebwe tunakora n'ifumbire ntabwo ari twitaho cyane kurusha n'ibindi twe tugerageza gutransforma imyanda yose ikomoka mu ngo ahubwo iyo ngo yitwa imyanda ibe ibisubizo ku bindi bibazo hari amacupa ameneka y'ibyuma tugerageza gukuramo poudre ariko ntabwo tuyakora turayajyana ayo imashini ziri tukayakuramo poudre ivamo ifu ivuyemo twayikoresha mu bwubatsi kuri za design ku nkingi za tirorie amakaro masasu yego icyo ni ikintu gishoboka nibwo hagitangira ntabwo haragira imyanda myinshi ariko ihari yose igerageza kubyazwa umusaruro hari ibwo twize tubona intebe zikoze mu plastique zimuvuga ngo ni amacupa mwagiye gushongesha nabyo mwamuki bikora ntabwo twabikora ariko ikibazo isoko na nibikoresho hari ibintu buryo ukora wenda ukaba wabona isoko ryo kubigura ariko ugasanga wenda bisaba koste nyinshi kurusha inyungu wavanamo yego twagerageje no gukora izo mu mapine zizakoreshwa mu majardin kuzo ni yagiwe nta kiba yego ibyo turabikora ariko bisaba kumanza kubona imashini zabugenewe kuko twe twakoze ku buryo buri fabrication reka rero dushimire injeniyeri Dismas hirya no hino hari abantu bakenera ifumbire ifumbire umunsi ku munsi niyo mpamvu nakubwiye ngo kuba turi kunywa ni uko umuhinzi aba yahinze kuba turya ni uko umuhinzi aba yahinze ese iyi fumbire yanyu iboneka ite mufite amadepo hehe kugira ngo tuze gutandukanya ya kampani bari kuvuga mu bibazo bitandukanye biomax tuze kuyitandukanya na ya kampani yindi ifumbire yanyu iboneka he iboneka gute ese mufite amadepo hehe kugira ngo na wa muhinzi ukurikiranye BTN aze kubagera ajya gushaka ifumbire urakoze ubu mu cyo nari nirinze nari nirinze guhangana na BDK ngo mfite ifumbire mu mifuka ngo bavuge ngo dore yafumbire ngo umuntu ya BDK kuko bujya gukora dapo ntabwo ari gukora NPK yego ntabwo ari gukora iri nge nari maze nibwo ari gitangira nakoze ifumbire isanzwe ntango mu materasi yego noneho akarere kari gukora materasi ndinganire bwemeze mu mapatanye akaba yaza kuna mu ifumbire ariko mare ni impungenge abaturage ndashaka kwishyira hirya no hino mu gihugu yego nkabishenyi ndayashyira vuba yego Kayonza abahinzi barahari mu Bugesera aho nari nanagejejeyo yego ndashaka no kuyaza Nyamasheke Rusizi
bashira amadepo yego muri make ubwo ndakangura aho abagurudire basanga bacuruza ifumbire z'imborera nako zimva Rwanda ko bakwitabira no gufata ifumbire ya Biomax kuko nubundi imborera n'imva Rwanda birajyana ntabwo imva Rwanda ikora yonyine barakubwira ni imborera n'iyo biho ni imborera nziza yaboze bitanga umusaruro uvuze aho hose mu turere dutandukanye ariko hano ni muri Centreville burya hari umuntu ushobora guturika kanza akavuga ati ndayifatira no mu girwa gato hano mu girwa gato nta muteganye kwa mwashyira wenda nka kagasikirisare umuntu ashobora kuza kwayifataho cyangwa ategerereza ba bantu bakeneye komande birashoboka kuko hari abantu bakora ibyo by'amatungo dufitanye ubumwe ahuye fiti turiho dugirana kumvikana nabo ko aho bacumiza ibyo by'amatungo nabo twashyira ifumbire umuhinzi yaza gutwara ibyo by'amatungo akaba yatwara n'ifumbire ariko kuba yishaka kuri yenzi nibyo nabwiye bishenye turi kubategura gushaka depo nini uburyo uri mu mujyi aduhamagaye yashaka agafuka ko kuja muri jardin ushaka guhinga uduteja mu rugo ariko bya guhinga Jonathan guhinga ntabwo ari ngombwa kugira amahitani magitari nabonye ari umuntu wagira inama ara kugisozi nawe yatangiye kubikora biba binababaje kubona umuntu ajya kugura ibitunguru ku isoko cyangwa kugura dodo abyigana n'abantu kandi mu rugo yagahinze mu mufuka agahinga n'izo dodo n'amashu n'ibiki bigahinga mu mifuka itatu akaba yagira umusaruro cyane cyane iyo harimo ifumbire ko cyane aho hantu harira cyane abahinzi wenda bo bahinga bavuga tese buri aho ntatubangamye n'izobona uraho tugurisha oya niba uhinga inyanya umuturage wagahinga inyanya byiri mu rugo zimufasha guteka isosi ye yego ariko wewe uhinga inyanya bigize umwuga n'ubundi uzajya muri soko tongo zakubwira yemwe hari n'abantu bafite amasoko ajyana imbuto n'imboga hanze icyo gihe niba wahinze neza ibintu biri organic ntabwo uzaba ku isoko natwe twiteguye kubashakira amasoko ahubwo abo bahinzi bahinga bakoresha ifumbire yacu tuzaza tubashakira n'amasoko hanze ku bantu bagemura imbuto n'imboga hanze njyewe rero ngize amahirwe yo guhura n'umuntu nkawe w'umwinjeniyeri agronome turanye n'abantu benshi bahinga hano mu gishanga hepfa nga hari abantu bahinga mu gishanga bahinga imboga hari abahinga imiceri hano hepfo ku gisozi n'abandi bazinguru turabona ku gisozi meze nk'ituye mu gishanga aba bahinzi bo ntibakenera ifumbire buriya y'imborera nubwo ari mu gishanga ibyo rwose barayikeneye ubwo buriya iyo bakoresheje imva Rwanda nari amasoko baba bayangiza yego iyo ibaye imva Rwanda yonyine ariko iyo isasiwe n'imborera ntabwo iri gitango ijya hasi ijya ku kwangiza amasoko nkavuga ni ubwo njye uzamuze nabo ubuze ni ubwo kuze twabaye isambo ariko nubwo nayibaha bakamaza bakagerageza ntabwo njye nkunda akora ko njye ibyo nkora ndiyizeye ntabwo ari ngombwa ko mvuga ngo nkihita uzugure hita uzugoya namuha sambo akamaza agahinga ibikorwa bikivugira yego hano hari umuntu utanze ubutumwa aravuga ati BTN mwaramutse nitwa Manzi ifumbire rwose ni nziza ashyireho kontwari mu gihugu tuyigure kuko turumva ari imborera nziza cyane Manzi niko akubwiye ahangaha rwose avuze ko atuye he yatuye katuye twita uyu nguyu basanga ari wehe ubwo ukidushaka BTN TV alo alo mwaramutse neza wari wifuje kuduha amakuru ariko nyuze mu gikari nimero yanjye ntayo ifite y'umwihariko kandi njyewe mfatiye nimero yawe kugira ngo nze kuguhamagara ndaguhamagara 3-1 gutya gutya 6 gutya gutya ok ndaza kuguhamagara urakoze cyane aba n'abakunzi bacu uyu mugabo rero undi tubwiye aratubwira ati njyewe ushake kontwari ushyireho mwaramutse nitwa Manzi iyo fumbire rwose ni nziza ashyireho kontwari mu gihugu ntabwo yavuze ahantu aherereye ari kugaragaza kutubwira aherereye mwaramutse inguyu Nyandwi mwaramutse Latifa Jonathan ndaba ifurize umunsi nyine riza kare ariko n'abandi murazomeza guhamagara mutubwira ese ifumbire y'imborera aho mutuye murafumbira aho mutuye bigenda bite njyewe nabonye ahantu bafumbiye imboga ku gisozi hariya umanutse munsi ya Dove Hotel
izo mboga zimeze neza cyane ariko none ubona zigenda zikayuka none ukabona ari ibintu bigenda bimeze nk'izishaka kuma aho niba barashyize mu ifumbire nyinshi cyangwa bagakira mu ifumbire idakenewe hari ifumbire ushobora gukoresha ikamara igihe gito igahita ishyira mu butaka niyo mu hoteli tuvuga ushobora kuyengesha igihingwa cyagira igihe cyo kuraba ugasanga gisa gicika intege iyo mpamvu tuyivangamo indi y'amatungo buriya ifumbire y'amatungo nk'inkoko ibikize kuri azote hari wenda nk'ibishishwa by'imboga bikize kuri azote hari ifumbire y'inka yego cyangwa se izindi ngo baho bazora cyangwa amafarashi bikize kuri azote ariko ari yuga ariko ugasanga wenda mu kimoteri hari ibikarito byaburemo nabyo nabo bifite akamaro ni karboni na bikarito bibara mu kimoteri ni karboni bifite karboni ari bibabi by'ibihingwa byumye bifite karboni ari copo de bois bitu kimwe ibarizo bikize kuri karboni ivu ibiringire ducara muzika ari rero tuvanga ifumbire dushyizemo ishwagara kubera ko tutabona ivu rihagije burya ivu ribonetse niryo rya niryo ryaba efikase ryaba ari efikase cyane nubwo rero kugira ngo ugiye kuvanga toni ijana uzabone ivu yarivangira urumva rero ni yo dukoresha ishwagara n'abantu bose basigaye bacana kuri gaze kugira ngo ubone ibintu bitoroshye dukoresha ishwagara ahubwo uvuze gaze uranyibutsa yego nubwo ngo muri biomax dukora na za briquette murazikora nubwo ngo niyo mpamvu navuga ngo ni biomaximum twirinda guhungabanya ibidukikije yego murabona abantu batwika amashyamba kubera gushaka amakara ugasanga amashyamba habaye gutaya mperutse kujya mu Mutara ndeba amashyamba yose araje reka usanga yose yarashize ubwo rero mu kimoteri usangamo nk'aya makarito nyine usangamo impapuro dushobora gukora briquette zivuye mu mpapuro turakora briquette zivuye mu mabarizo y'ibiti nyine briquette zivuye mu bisheke ahubwo nuko naje nihutama nibutse nkabazanira mu karere ariko nzabazanira mujye mwerekana abashyitsi banyu na briquette zikomoka ku bisigazwa by'umuceri n'iby'ikawa ziva n'inkwi nziza turashaka no kubyagura ku buryo byakorerwa Nyamagabe bibaye byiza wenda na Ruhango ndetse na Bugesera ku buryo mu gihugu abantu bakeneye ayo makara ataturutse ku mashyamba bayabona bivuge ko mu kwangiza ibidukikije nabyo mwabitekerezeho muravuga ati reka dutekereze aka kantu none se mwaba mwarabitangiye cyangwa ni proje mufite oya twarabitangiye briquette zirahari ubu zirahari mbwiye ko agomba kutuzana ariko ubungubu ubutaha ubungubwo kwanga twagufungurira amarembo byanga bikunda ubwo uzatuzanira kugira ngo turebe katurebe ingubu nabi byari kutubwira uyunguyu aratubwira iki aramutse BTN ngo ugire vuba iyi fumbire ngo uyizane kuko abahinzi barayikeneye Musanze na Nyabihu niko uyu muntu atubwiye n'ubundi arakoze cyane Nyabihu ngira ngo ni na koperative twatangiye gukora nazo yego na Rubavu ubwo na Musanze rero turayibaha kuko Musanze ni abahinzi beza abafatanyabikorwa bahinga ibirayi byiza bitunze igihugu tunifuza ko Musanze na Nyabihu yaba umurwa mukuru w'ibirayi muri Afurika y'Iburasirazuba yego ifumbire tuzayibaha rero ni naho nakoreye ubushakashatsi niho wakoreye Musanze na Nyabihu hari Musanze Nyabihu na Rubavu na Burera na Gakenke uyu muntu ashobora kuba akuza aravuga ati turamuzi uwo mupapa kora ntuza akora ifumbire neza cyane ndahubwo nuko bamuvangiye ugeragira ati nabwo mu gitondo cyiza dusubiza uwo mupapa turamuzi cyane barakuzi cyane Nyabihu kubera turabakurikiranye barakuzi cyane Engineer Dismas rero ahangaha ni kuri BTN bira byose BTN igera ku isi yose ntabwo igera mu Rwanda gusa igera ku isi yose hari abagukurikiranye bavuga ati tugomba guhinga twaturima two mu ngo ese ifumbire kugira ngo ayibone hano mu Kigali bakora no guhinga indabo cyane indabo kandi zikenera ifumbire hano uraza kwabwira nimero y'amatelefone kugira ngo wenda ukeneye ifumbire
abe yaguhamagara kugira ati ngiyewe nkeneye ifumbire ingana gutya ese byakorohera kumugeza iyo ifumbire byakorohera uko mfite imodoka mhm mukena maji gukora nicyo nibanze kufite imodoka community mhm ifasha mu kazi ariko ikamfasha no kugera ku muhinzi mhm muhinzi rero nkeneye ahubwo ngo ategereza cyane navuze ngo guhinga singomba kugira amahita ne magitari mhm ushaka guhinga mu rugo afande kabera yadagabwa ngo guma mu rugo kwambira mu rugo eh kubekezo cyo cyateye ariko ntawe yabuje kujya mu murimo ntawuje kujya mu murimo ko minagriyo yaravuga ati jya mu murimo muhani ntera muhinge mhm ariko uri mu rugo nawe afite igironji akagitaho afite ako gafuka hinze nizo mboga kazitaho ari mu rugo yarangiza agakaraba amazi meza n'isabune akaruhuka nimugoroba umugabo akajya mu rutoki akarusharirira kugura umushahara mudamu akajya gushaka ibyo bateka abana bakajya gushaka kugwaza amatungo bahanye intera bivuga munwa yego gose ubuhinzi n'iki cyorezo hingwa gasi ya virusi twahe ku tishoti kuko twariye tukarya neza tukagira isuku ariko tuka bindazanyiro zato nato ariko turiho dukora mhm ubu uwo aravuga ati nimero ya telefone mhm nibyo koko kandi byiza ntabwo ndanga gutanga telefone hano ngo no kuyitaba eh 0 7 mhm 8 yego 8 yego 25 mhm 94 yego 21 ongera isubiremo ariko nundi uzayikina mwubwo kuri BTN waduhamagara batubwira ati mumpe ya nimero ya bamwinjeniyeri 0 mhm 7 yego 82 mhm 25 mhm 94 yego 21 nayumvishe rero ubwo ngubwo muve ku giti dore umuntu ariko igihe uzabura iyo nimero hano kuri BTN turari turanayifite kumwanya muduhamagara mukatubwira ati mumpe ya nimero ya bamwinjeniyeri hari abantu bavuga ngo bafite ubutaka bushaririye cyane ngo se mwabagiriye na nibyo natangiye mvuga ubwo butaka bushaririye igihugu cyabitekerejeho natwe nk'abashakashatsi turakoresha ishwagara ni nayo mpamvu rero ifumbire dukora dushyiramo ishwagara nyine tugashyiramo na za kimbazi kugira tuzamure azote totale ujya ba azote nitrogen isanzwe akabona azote totale yego ubwo rero niyo mpamvu twabatekerejeho tukabakora n'ifumbire kugira ngo irwanye ubwo busharire n'ubutaka ifumbire rero dukora icyo kibazo iragikemura nta butaka bishaririye kuko nahinze Nyamagabe ibiro bine bya soya nsarura ibiro 48 ibiro bine bya soya kandi Nyamagabe bakora ubwo butaka busharira mu burangoro rero igira pH ya kane ngire ngo hare ariko iyo ukoresheje ifumbire yacu ababigerageje ko twatanze yo sample umusaruro w'ikubye kabiri ibyo ngira bimbwira nk'umuntu ubizi kuko ubwo nagiraga cyuve arantu mwari mwahinze ibigori hafi naho mwatunganyirizaga iyo fumbire njye waba nk'umutanga bamye kwa n'ibishyimbo nabonaga nkabona ahubwo birenze kuba ibishyimbo ahubwo bisinze ukuntu wabivuga kabisa njyewe rero mbivuga nk'umutanga bamye kuko iyi fumbire yanyu ntabwo ndi gutaka kuko wajya hano muri studio za BTN TV ahubwo njyewe ndi kuvuga nk'umutanga bamye iyi fumbire na hano iwacu Kigali cyane cyane ko dufite abahinzi hano hepfo muri za Nyabugogo urabona ko ari abahinzi benshi bahinga mu gishanga hepfo ngaho ukase gisozi yose n'abahinzi gusa ese iyi fumbire ntabwo yabihinze ku buryo umuhinzi atayigondera ntabwo ihenze kuko n'ubundi twabitekerejeho iyi fumbire niwe yagura menshi ntabwo irenze amafaranga 80 ku kilo 80 ku kilo n'umuntu wagurisha imborera akarenza 80 ku kilo waba yiba abaturage nduvuga ngo ifumbire ikorerwa iwacu ivuye mu myanda iturutse mu ngo zacu ikindi kandi ntabwo leta yisoresha nk'uko isoresha ibindi bicuruzwa nduvuga ngo rero ntabwo ihenze 80 ku kilo ukurikije iyo ukoresha mu gihingwa nimba washiraga ku giti cya avoka cyangwa ku nsina washagaho igitebo cy'ibiro 20 aho ushyira ibiro 2 gusa urumva rero ntabwo uri gutera insina yego ku ishu ushyiraho rushe imwe rushe yayindi rushe cyangwa mu kiganza gutyo gutyo ugashyira ku ishu ryatangira kujya kubumba ukazana kandi gapfunsi ukanyagizaho ubundi rikabumbisha ryawe rwose ari urutare kandi remereye ahubwo Jonathan mu nyemerere wenda nkangure n'abahinzi bahinga imyembe
avoka n'amyembe za maronji n'indimu ariko nawe na makadamia yabiye yaratangiye kuzamo yego ba bayoke rabu ba bazimiti ariko natwe iyo miti turayikora mu buryo buri naturelle yego hari ubuntu gusimba buzaho bugahumbika mu busikiro binone wo gasanga ibintu byabamukara buriya ni bubi kuko butuma n'imbuto zita indabo zihunguka ubundi n'imbuto nizishobore kubibuha yego kuko buriya busimba wabuze inyonyoza ubivuzeho natwe dufite iryo ronge rimeze gutyo rero udusimba tw'imikara duhungabanye n'uza ibibabi iyo miti murayikora turayikora mu byatsi by'iwacu ni Rwanda kandi bigakunda bigakunda ubundi bajya bavuga ngo utazi nyakatsi sinzi ntabwo uri bukomeze ariko ubundi hano iriya miti yazasimikombi zasimisiyo na hano ubuye twayikora kuko bayivana mu bimera n'ubundi ntabwo wenda icyo wari baradutanze bwari tekinoloji yacyo none se ko muri Kigali ngo n'ibyo biti bihari byinshi cyane byanduye mwaba mufite iyo miti wamugani mukaturangira n'uburyo mwayigurisha wenda uruvuga ngo wenda aho ushobora kugera nkasanga icyo giti cyaragize umuti ushobora kumuterera yabona bikiza akaza akagura ubwo nuvuga ngo njyewe bujya nkunda ubushakashatsi kurusha gukorera amafaranga yego amana nkakwereka ko ikintu gishoboka ni nabyo bujya kenshi bibyara n'amatiku iyo ukoze ikintu ushaka amafaranga cyane byanze bikunze iyo nyota yo gushaka gukira vuba vuba iteza ibibazo burya niyo uri umuganga ukabanza ugasamura amafaranga abona kuri umutekamutwe n'uwa mugani wawe uvuga ngo rero tushobora kwifashisha ibyatsi by'iwacu tukabivanga tugatera ngo ubukoko bugapfa kandi ntibyangize ibidukikije iyo tuvuga ibidukikije hari imiti dutera ku mbuto ni yego koko yadufasha wenda bwa bukoko bugapfa ariko uyu kigo waza kwishakiramo ibirutunga rugapfa ugasanga duhombye bwa buki ubwo ni ikinyabuzima gipfuye ikinyabuzima gipfuye birumvikana mu bidukikije ariko ntidukoresha wenda umubirizi n'urugero yego cyangwa se itabi cyangwa se kimbazi ntabwo nibuze kuvuga ngo mvanga kuko n'ubundi ugiye muri Bralirwa ukabaza atari ko iyi pirimusi kubavanye mu masaka nk'aho ikintu ntabwo ugiye kumena ibanga aho kureba icyo unywa niba gifite icyujuje ubuziranenge ni ukuvuga ngo rero mbonereho n'uriya wantengushye nk'uko mwabaje atese none ntaza kwicira izina yaravuze ngo afata ngo toni 20 agashyira amajerekani 20 y'amaganga mbwiye ko kuri toni yajya amajerekani imwe iyo ntibishoboka ibyo ntabwo bibaho n'umuhinzi wazi icyo kintu nubwo atakitekereza gutyo ni ukuvuga ngo rero njye ntabwo nibuze kumva uko mbivanga ariko iyo ufashe ibyo byatsi ukabivanga ukabiyungurura bivamo umuti ushobora kwica ubukoko bwangiza imyaka ariko noneho ntibwangize za nzuki zo ziza guhovamo bwa buki n'ubuki ni igihe cyo buba yego bityo umuturage azabona ubuki kandi ubuki muza akamaro bufite umubiri w'umuntu n'umuti kandi noneho rya ronji naryo cyangwa se n'uwo mwembe nawo ukagira ubuzima bwawo bwiza ukagira gutanga umusaruro injini yadusigaje iminota itagera kuri itandatu habaye hari ubutumwa ushaka guha abahinzi borozi wawunyuramo gakeya kugira ngo tuze gusoma n'ubundi butumwa ngaha ibyo murakoze abahinzi borozi ndavuga muri rusange nibirinde guhubukira ibibaye byose niyumva ikiyumve ko agomba kukijyamo amanza arebe ingaruka ku buzima ariko nanone ntibakunde gukoresha imborera iby'iwacu kuko n'ubundi wenda uretse za fosfore zicukurwa mu butaka ariko irabanje ruteye ibigize imvaruganda n'undi biva ku myanda iyo mu bihugu byateye imbere kuturusha nayiri burya ni intwari ni inkari cyangwa ni amaganga nyine ariko barabitunganya bagakuramo za mikorobe zishobora kwangiza ibidukikije natwe rero turi mu nzira yo kubitunganya turafatanya n'abafatanyabikorwa nka ita turiho dutegura tuwarete zakoreshwa ku bigo by'amashuri ahantu hari abantu benshi kuri za garutiyeri kuri za gereza no ku bigo bya gisirikare ku buryo noneho izo nkari koko tuzazikoresha zize ari likwide ziba ari ifumbire ya likwide
ariko itunganye ifunze mu buni ku buryo yakoreshwa neza izo toilette rero zo nta muntu azajya kure gutega agacuko ngo yigereka niba mutumye umwana ukomeye ugikwawo woroshye nawo inkari zose zikagikwazo zikajya muri tanka ya tanka ikayifite robine ukadanije kane yafite suku kavoma ukajyanjire kane yawe ukajya kuyitereta noneho ukuramo za mikorope yego cyangwa se ukawuterwa cyakiga na gifite robine ugisha mu modoka kwafite ubushobozi noneho ukiba yifite umupira ukaba wavanga mu ifumbire ariko cyakigega cyabaye traité uburyo za virusi zirimo ziba zanyijwe bita kwa kwangiza ubutaka kunonye misubiremo twifitiye ikibazo cya acidité mu butaka cya acidité mu butaka ntabwo twakongera imyunyuro ivuye mu muri déchets humaines cyangwa human waste cyangwa se imyandiko moka ku bantu ngo tubyongereho no kubindi bibazo bizaza dufite ikindi nuko nakangurira abahinzi gukoresha ifumbire y'imborera mvaruganda ikaza yibunganira kuko biratuma ubutaka bwacu nyine nubwo bushaharire buvamo kandi tukarwanya isuri kandi tugahinga tukeza ikindi wenda nakongeraho nunganiye abayobozi rwose buriya bakabera fanikabera ntabwo atagira minisitiri w'ubuzima na shyaka barahora kuri radiyo ntabwo ari uko babuze ibindi bakora rwose twirinde korona iriya ngwaga si turamutse twitabiriye ari amabwiriza baduha ukaguma ukajya mu ngendo ziri ngombwa ufite akazi akagenda akagakora yubahiriza amabwiriza isaha bavuga yagera akaba yageze mu rugo noneho tugeze no mu minsi mikuru rwose kumva ngo umuntu yafatiwe mu minsi mikuru bakamuca amande y'25 aho byaje 200 ejo ukagura rwara minawuroke ngo bagushyize mu cyiciro runaka kandi wabonye 200 byo gutanga byo mande kubera ko bishimishije rwose iminsi mikuru tumenye n'aho turi ibihe turimo dukomeze twohereze gahunda z'isuku niba tunahinga turi mu rugo duhinge dukoresha ifumbire koko n'ibinarangira wenda tugeze mu rugo dukora amazi meza n'isabune ni nyuma saa sita wenda simwumva kwicara mu rugo umugabo najya mu rutoki asharira insina umudamu ajya gushaka ibyo ateka n'abana bajya gushaka ubwatsi bw'amatungo ariko bahana intera niba bavuye bakaraba amazi meza n'isabune rwose covid nzi ko yakarangiranye n'umwaka kuko njye kubwanjye ku cyifuzo cyanjye gutaha tugakora ibindi umwaka mushya ukazatubera muhire nta covid urangwamo nicyo nsaba kandi nifuriza abanyarwanda murakoze cyane ariko hari abandi babazaga ibibazo bitandukanye bavuga ati biriya kiriya kimbotera kitubangamiye cyanduba bakiguhaye ko twumva uzi kukirwaye kurwanya imyanda nduba rero rwose nduba twarayisabye kuko tugitangira ni nayo twahereyeho ntibadushubije nta rwanda duhakaniye ariko nduba irenze ubushobozi bwanjye ntabwo njya nkunda kwirarira yego irenze ubushobozi bwanjye kuko buri uburyo bayikoramo barunda imyanda yazamara kugura bakazana na atelete bagatsindagira ubicokore rero bya basting byaturika ni ibintu bisaba ubushobozi bwo gukura muri ya gazi yego kandi ya gazi nayo mu gihugu turayikeneye niyo muri tuyituma hanze ahubwo inama nagira guverinoma n'ubundi n'umubyeyi w'abanyarwanda badushakira abashoramari baze bakure muri ya gazi none gazi nimara kuvamo rwose natwe ifumbire tutayari kuzayitunganya ariko njye ubu ntabwo ku bushobozi mfite kuno munsi ntabwo nakwiga bizashyira kimoteri reka rero tugushimire nakagaruka ubwo ngubwo hano ni mu rugo ubwo nukenera ikindi kiganiro uzagaruka ngaho ngira ngo turi kumwe reka rero dushimire abakurikiranye BTN nimba hari ikibazo ugomba kubaza uyu mwinjiniyeri agoronome turahari kugira ngo tuguhuze nawe tukubwira ko burya kuba twicyanga nuko tuba twariye nuko tuba twanyoye ntabwo rero tuzarya ibyo tutakoreye cyane cyane ko kubwira ngo burya iyo wakoze uburi no gutanga umusanzu ukomeye cyane kuba tunywa asanzu tangawizi ti nuko tuba twahinze maze tugasarura ngina reka tumushimire ubona akagaruka ubutaha murakoze kandi kuraje mugomeze mutunganye ifumbire imborera kugira ngo mufashe abahinzi borozi reka rero tubashimire mwe mwamukurikiranye BTN tubwira ngo nakagaruka ndabona isaha zigeze reka badushyirireho zirumuze maze tugende tujye gushakisha inkuru hirya no hino.